Turabasuhuje amahoro y'Imana nabane namwe. Uyu munsi tugiye kuganira kuri bimwe mu byaranze umukozi w'Imana Askof Moses Kulola. Kumenya ibyaranze bamwe mu bakozi b'Imana batubanjirije bidutera intege muri uru rugendo tukarushaho gukunda no gukorera Imana. Askof Moses Kulola yavukiye i Mwanza muri Tanzania mu mwaka w'1928 mu kwezi kwa gatandatu. Yitabye Imana mu kwezi kwa munani 2013. Yari umukuru w'amatorero y'abevangeliste b'Imana muri Tanzania. Mu mwaka wa 50 yagize ikibazo arwara kanseri ifata ibice byo byose byo mu nda, amara, impyiko n'ibindi. Mu nda he rwose hari haraboze. Nyuma y'imyaka 6 aragenda arananuka cyane kuko ataryaga kandi aribwa n'umubiri wose. Nk'uko ubwo byivugiye, yasigaye ari amagufa gusa, umubiri waramushizeho. Muri icyo gihe yatewe inshinge nyinshi, afata imiti myinshi abihawe n'abaganga, ariko ntibyagira icyo bitanga. Kanseri yarakomeje umumerera nabi mu icyo nyine gihe cy'imyaka 6. Yageze igihe abona ko ageze kure, abona ko agiye kwitaba Imana. Asezera mama we, aramubwira ati, mama, ahari wenda Imana yabonye ko imirimo nayikoreye ihagije, ndabona ngiye gutaha. Ariko muri we mo imbere yibuka ko Imana yamubwiye ko azayikorera mu buryo bukomeye, akayizanira intama zazimiye akazigarurira Imana. Akimara kubyibuka yahise avuga ati, singipfuye, singipfuye, ntarakorera Imana, nzakomeza kubaho. Igihe cyarageze, umubiri we urananirwa, urananirwa cyane rwose, yenda gupfa. Ariko yumva agize imbaraga, atangira kugenda afashe ku rukuta. Kanseri yari yarafashe umubiri wose. Muri icyo gihe abaganga baramubwiye ko nta kintu kindi kijyanye n'imiti bashobora kongera kumuha. Bamusaba gutaha agategereza urupfu mu rugo mu gihe cy'amezi 2. Icyo gihe yaratashye, ageze mu rugo araryama, arahindukira mu buriri bwe, abwira Imana ati, uko mpindukiye mu buriri niko mpindukije umubiri wanjye, ubwenge n'ubugingo bwanjye, byose mbihindukirije kuri wowe Mana. Ni wowe nihaye, ni wowe nishyize mu biganza. Nuko yabayeho kwezi kwa mbere, abaho kwezi kwa kabiri, ariko ntiyahita apfa. Igihe kimwe arabyuka, abyukana intege nkeya, asaba umubyeyi we kumuha icyo afungura. Amaze kurya atora akabaraga, ariko ku mugoroba yumva arakonje, asaba umubyeyi we kuba yamufubika. Amufubitse afatwa n'agatotsi arasinzira. Asinziriye yahise agendera ko abona umuntu aje kumukura mu mubiri. Yabonaga asohoka mu mubiri nk'uko asohora urupapuro mu ibahasha. Abona amusohoye mu mubiri we, aramuzamura cyane. Uwo muntu aramuzamura cyane mu kirere, kure kure kure. Ageze kure abona wa muntu wamujyanye, aramubwiye n'ijwi rirenga ati, Moses, subirayo, subirayo, subira mu isi, ukora umurimo, ugarura intama zazimiye ku Mana. Abona marayika aramumanuye, amusubije mu mubiri we. Akigaruka asanga iwabo huzuye abantu benshi bari baje gutabara, bavuga ngo Moses yapfuye, Moses yapfuye, barira cyane. Nuko arahaguruka atangira kubabwira ibyamubayeho, ashimira Imana imukijije, kuko yarabyutse na kanseri yose yari afite iba yamushizemo, atangira kuba muzima. Imana imaze kumukiza, yatangiye kuyishimira ahantu hose, atangira no kuyikorera mu buryo bw'imbaraga.
yavuze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, yigishije henshi kandi afasha benshi kumenya Imana, ntago yigeze acika intege. Yahamyaga neza ko hariho Imana y'urukundo, hariho Imana ikiza uburwayi. Imana yakijije korora ni Imana ikomeye. Nawe urwaye ubu, umenye ko hari Imana ikiza indwara. Hari Imana ishobora byose, ntiwihebe. Ubwo burwayi ntabwo buyinaniye, uyizere. Iyo yakijije Moses kurora, nawe yagukiza rwose. Reka dusenge. Mana Data, Mana ishobora byose. Mana idukunda, umuremyi w'isi n'ijuru. Turasenze cyane, dusengeye abantu bose bumvishe ubu butumwa kugira ngo bagire icyo bakuramo muri uru rugendo rujya mu ijuru kibafasha. Mwami ndakwinginze kugira ngo abatarakwakira nk'umwami n'umukiza bamenye ko uri Imana, bakwakire Yesu Kristo. Kandi nsengeye n'abarwayi, ndakwinginze kugira ngo bakize. Uko wakijije Moses kurora, nabushoboye kubakiza kuko uri Imana itarobanura ku butoni. Mana ukomeze ubagirire neza, ukomeze ubafashe, uwari wihebye gukomeza kwiheba, uwari ufite gahunda zo kujya mu bapfumu ye kujyayo, nk'ukuri buri wese akomezwe nawe kandi agirirwe neza nawe. Ndetse n'uwo wakijije uburwayi bukomeye, ye gukomeza gutyo gusa, ahubwo amenye ko hari icyo wamukirije, maze agukorere Mana. Urakoze kumva gusenga, komeza uduhe imbaraga kandi uzaduhe iherezo ryiza. Nsenze nizeye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Abakurikiye bose ubu butumwa, murakoze. Imana iduhane umugisha. Amen.